Ya nibyo ngira ngo twakwishimiye insinzi tubonye nuko bitari byoroshye ariko urebye ngira ngo match yose twari ekipe ya dominie nyeka ko wenda na match kwa twayirangije mu gice cya mbere ariko turacyafite ikibazo cyo kutaba efikasi imbere y'izamu ndetse no guprofita amahirwe tubonye kugira ngo tuyatsinde nibaza rero ko byose biza kudukundira ngira ngo score yari kuba irenze kuri ingi tubonye ariko nanone adversaire ntabwo twavuga ko nawe yari ekipe mbi yari adversaire mwiza aduhaye akazi kuko cyane cyane urebye first half yakiniraga inyuma cyane byatugoye mu by'ukuri ariko nashimira abasore uburyo bitwaye uburyo bakomeje gushakisha then igitego kibonetse bigoranye ariko nicyo cyangombwa cyo cyari cyatuzanye. Ya njyewe niyo mpamvu ubona wenda navuga ko rimwe na rimwe no muri match bitugore tutarabona igitego tuba ngira ngo tugifite nka trauma y'aho tuvuye navuga rero ko ni gace cyane ekipe ivuye nk'aho tuvuye ishobora nanone gufata izindi match nka zingahe yitwara neza navuga rero ko bisaba imbaraga zidasanzwe z'abakinnyi kugira ngo bibagize ibyabaye bisaba nanone kutabitekerezaho cyane ahubwo bigasaba gushaka ibyo bisubizo n'imbaraga zo mu mutwe zisaba mu by'ukuri ko ufite abantu bagomba kwihanganira iyo pressure yose ariko no gukomeza nanone muri iyo ritme tuba dutangiye kubona navuga rero ko nashimira imbaraga barimo gushyiramo n'ubushake turabizi neza ko nta match n'imwe yoroshye muri shampiyona biragaragara navuga rero ko ni byiza turabyishimiye kandi n'ugukomerezaho ntabwo nabihinduje niwe wakurikiranye neza ntabwo nabihinduye nakuyemo Dominic hanyuma Dani ava ku ruhande ajya kuri point ajya gufatanya na Onesme Papi ajya ku ruhande so ntabwo nabihinduye ahubwo byaje guhinduka nyuma wera tumaze kubona igitego ariko second half twayitangiye ko twatangiye first half ya pasi yarababaye kuri Chevy ya yaratangiye kwirukanka nta so nta mpamvu twagombaga kumurisika muri mashi uyu munsi migi ngira ngo wamubonye kuri benshi yari ahari ni uko gusa tutamuhisemo urumva ni izina ryaje ndi muri APR ngira ngo twakunda gukoresha iryo jambo dukora amateka tuyakorane twese tuyakore ngira ngo rero naho ngaho byavuye ubu amateka bihita bifata gutyo ya ndaryishimira kuko mashami ni izina utakunda gusanga ahantu henshi ariko iyo bamumagaye wa mateka mpita numva ko wenda ni bacaca abatabizi ubwo ntibabimenya ariko iyo bavuze mashami ngira ngo n'utazi iby'umupira ahita amenya uwo ari kuko simbikunda cyane amateka yarakozwe twarayakoze icyo gihe ariko ubwo nyine byabaye umugani urakoze cyane sawa sawa.